ahantu ngeze ndakura hehe icumbira. What? Ariko aho bampa akazi niho ndi burara. Siracyafite abantu bakenye kuri uru rwego ra? What? Yes. Ese shani ngira umuciraho imigani ngo igihugu gifite abantu bakennye. Wa mugabo urabona ntibereye kuri telefone? Ari ngize ngo ningira umuvuga ngo igihugu gifite abantu bakennye nkaho uruzi ngende muri bo. Jesus is Lord. Umbe ko tumbe bitu. Jesus is Lord. Akunze ica abantu byagenze gute? Nyana zimbwa zirimo ziragenda zinsuzugurira mu nzira. Yubi mumu. Oh my God, bro. Oh hell no. Akose shani iso muri kuvugana kuri telefone cyangwa ni nyoko? Kubizanye mu isasereza se habaye mu iki kandi? Ndi kwibaza ikintu kimwe. Ibitugu byanjye n'ikote ryanjye bigutwaye iki? Ngaho rero uyu mugabo se namubwiye ko ndi kuri telefone ra? Hanyuma se sha nimba uri kuri telefone uwo wambaye igikote n'iso hanyuma ufite ibitugu n'inyoko. Oh shit. Rero wa mugabo ndumva utangiye kubigira birebire. Nkura ko gafuka kameze nk'akabarozi imbere. You think say they wise? Ngwabarozi. Abarozi nyine. Umva rero muze nako musore sinzi niba uri umugabo. Tutabeshyanye ufite akazi muri uyu mujyi. Umva sha udusore nkawe muri iyi minsi dusigaye tubona twaravukiye mu mafaranga tukihagararaho. Nge ntabwo navukiye mu mafaranga ndikorera. Umva rero waba wikorera imizigo cyangwa mu biro si ngombwa kubona umuntu aciyeho ngo wirirwe umunenganenga. Urimo uratunenganengera amakote aya makote uzubujya yaduheza. Muzenge ntakubeshye waciyeho mbona ngize umutima wo kuba nagufasha. Umva rero nkubwire nimba ari utu dukote wagira ngo umfashishe sinakwemera. Nibura se muze ufite icumbi ngo njye kugucumbikira. Vuze ngo iki mwana wa mama? Turashize none. Ibyo wumvise nibyo. Ufite aho urara ngo njye kugucumbikira. Ayo mahirwe se nayakura he wowe ukagira imana? Nubwo urimo umbwira ngo ndi umusaza kandi ndi umusore iryo cumbi sinaryanga pe. What? Burya uri umusore nturi umusaza. Yatabuja rwose ndi umusore. Ekiraho njye sinjya cumbikira abasore. Genda njye sinjya cumbikira abasore. Nduri satani. Kunya kusha. Kwa gesana igikona. Ngenda kubwiye ngo satani ni ibiremwa